Reka nizere ko mumeze neza mu bice bitandukanye by'isi muherereyemo, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza aho waba uri hose, nkwifurije kugira intangiriro nziza z'icyumweru. Amakuru yacu reka dunyarukire kuri Twitter cyangwa se kuri X ndetse no ku zindi mbuga nkoranyambaga, aho abantu benshi bakomeje kwibaza ku kazoza kw'igihugu cy'u Burundi. Igihugu cy'u Burundi abantu benshi bakomeje kuvuga ko cyaba kirimo kugenda gisubira inyuma cyane, nyuma yaho Perezida Evariste Ndayishimiye bakunze kwita Neva afatiye igihugu cy'u Burundi. Kuva Evariste Ndayishimiye yatangira kuyobora iki gihugu cy'abaturanyi, hatangiye kugaragaramo ugusubira inyuma kudasanzwe, aho bamwe bavuga ko iki gihugu cyaba cyarasubiye inyuma imyaka myinshi cyane ugereranyije n'uburyo cyihutaga muri kano karere ka Afurika y'Uburasirazuba. Hakaba hari n'abadatinya kuvuga ko iki gihugu cy'u Burundi cyaba kiri rwose mu manegeka, dore ko bavuga ko hatagize igikorwa mu butegetsi bwa CNDD-FDD buhindure imikorere, igihugu cy'u Burundi gishobora kuzisanga ari igihugu cyazimye burundu, kitakibarwa mu bihugu biri mu nzira y'amajyambere, kikaba cyashakirwa undi mwanya utabaho, kubera ko igihugu cy'u Burundi kirimo kugenda gisubira inyuma umunsi ku munsi. Reka ngusabe niba utarakanda subscribe ko byoroshye cyane, kugira ngo uzajye ubona amakuru yacu. Bakunzi bacu, ibi byatangiye kuva General Evariste Ndayishimiye yafata ubutegetsi asimbuye nyakwigendera Petero Nkurunziza, aho bivuga ko uyu Petero Nkurunziza yageragezaga rwose, nubwo guhera mu 2015 habaye imvururu zikomeye cyane, ubwo hari abashakaga gutembagaza ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza, hakaba imvururu nyinshi. Icyo gihe rero abarundi benshi bakaba barahunze, igice kimwe kigahungira mu burasirazuba bwa Kongo muri Sud Kivu, abandi bagahungira mu gihugu cy'u Rwanda. Reka tubabwire ko izi mpunzi zimaze guhunga igihugu cy'u Burundi, Petero Nkurunziza n'ubundi yaje kuyobora iyo manda ya gatatu itaravuzweho rumwe, dore ko ibihugu byinshi bitandukanye byagiye byiyamiriza uku guhindura itegeko nshinga, dore ko hari n'amahanga yagiye yiyamiriza cyangwa se yamagana ibi bikorwa byarimo bikorwa n'ubutegetsi bwa CNDD-FDD byo gukomeza kugundira ubutegetsi kwa Pierre Nkurunziza. Pierre Nkurunziza rero muri manda yiwe ya gatatu yarakomeje gukora ibishoboka byose ngo arebe ko ibintu byaje ku murongo rwose, ariko siko byagenze, kugeza rero aho arekuriye ingoma akayisingiriza akayiha Evariste Ndayishimiye bakunze kwita General Neva. Ibintu byaje kuzamba cyane, byarushijeho kuzamba, ibintu biba bibi cyane, mu gihe ubutegetsi bwa CNDD bwari bwarakomeje gushinjwa guhonyora uburenganzira bw'ikiremwamuntu, aho ndetse hari n'inkiko zagiye zishyiraho manda zo guta muri yombi bamwe mu bari abategetsi bakomeye hariya mu gihugu cy'u Burundi. Kugeza kuri ubu nyine rero abo bose CNDD-FDD ikaba yarabakingiye ikibaba. Ikintu nshaka kuvuga rero ni ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye urimo kurangiza manda yiwe ya mbere. Evariste Ndayishimiye amaze gusimbura Pierre Nkurunziza yaje asa nk'umucunguzi, dore ko abenshi bavugaga ko ari umugabo rwose udafite ibyaha yagirizwa cyangwa se ibyaha ashinjwa n'urukiko urwo ari rwo rwose, cyangwa se n'imiryango yita ku burenganzira bwa muntu iyo ari yo yose, mu gihe abandi bategetsi bakomeye bo muri CNDD-FDD bagiye bashinjwa kugira uruhare mu kwica abaturage mu mvururu zabaye mu 2015 zasize ibihumbi bitabarika by'abarundi bihasize ubuzima, abandi benshi bagahunga igihugu. Bakunzi bacu, reka tubabwire ko Evariste Ndayishimiye amaze gufata ubutegetsi ibintu bitamworoheye na gato, dore ko igitoro cyangwa se essence yahise itangira kubura. Ibikomoka kuri peteroli rero murabizi mwese ko ari byo bigira uruhare runini cyane mu iterambere ry'igihugu, ariko rero mu gihugu cy'u Burundi ku butegetsi bwa Evariste Ndayishimiye siko byagenze, dore ko bivugwa ko kugeza kuri ubu nyine bananiwe kukibonera inyishu cyangwa se
igisubizo. Bananiwe rero kurangiza ikibazo cy'igitoro hariya mu gihugu cy'u Burundi, aho bivugwa ko kugeza kuri ubu nyine igitoro kibona umugabo kigasiba undi. Andi makuru kandi akaba yemeza ko rwose uwahoze ari umushikiranganji mukuru cyangwa se minisitiri w'intebe premier ministre Alain Guillaume Bunyoni wahoze ari igikomerezwa, wahoze akomeye cyane mu butegetsi bwa CNDD FDD, wafatwaga nka nimero ya mbere nyuma ya Pierre Nkurunziza. Rero Guillaume Bunyoni bivuga ko ari we wari ufite ubucuruzi bwose bw'igitoro hariya mu gihugu cy'u Burundi. Bivuga ko yaje kugirana ibibazo na Perezida Evariste Ndayishimiye, baza gushwana byagejeje no gutangira guterana amagambo, aho Evariste Ndayishimiye yakomeje kuvuga ko rwose Alain Guillaume Bunyoni ntacyo ari cyo mu gihugu cy'u Burundi ndetse no mu ishyaka rwose, ko agomba kwitonda agaca bugufi. Ibyo rero uwahoze ari umushikiranganji mukuru Alain Guillaume Bunyoni we ntiyabikozwaga, dore ko bivugwa ko nawe yagize uruhare rukomeye cyane mu gushyira Evariste Ndayishimiye, nubwo kandi amakuru avuga ko yari yiteze ko ariho ishyaka rya CNDD FDD rizasimbuza Evariste Ndayishimiye, rizasimbuza Pierre Nkurunziza. Ariko zimwe mu mpamvu zatumye Alain Guillaume Bunyoni adahabwa umwanya wo kuba umukuru w'igihugu, impamvu yumvikana nuko hari ibyaha yashinjwaga byo kwica abaturage, byo kwica abantu, byo kwica abaturage b'abarundi b'abasivile bigaragambyaga bamagana manda ya gatatu ya nyakwigendera Pierre Nkurunziza. Nubwo atahawe umwanya wo kuba perezida, ariko yahawe umwanya ukomeye cyane wo kuba umushikiranganji mukuru cyangwa se premier ministre, dore ko bivugwa ko ari nawe wari uzobereye politike y'iki gihugu cy'u Burundi. Alain Guillaume Bunyoni amaze kugirana ibibazo na Evariste Ndayishimiye, ibintu byahise bitangira kuzamba mu butegetsi bwa CNDD hariya mu gihugu cy'u Burundi. Ati byagenze gute? Ku ikubitiro ibikomoka kuri peteroli byahise bitangira kuba ikibazo gikomeye cyane. Murabizi ko peteroli na esanse aribyo byifashishwa muri activite 80% z'igihugu. Iterambere ry'igihugu cyose riba ryubakiye kuri peteroli cyangwa se esanse. Rero mu gihe igihugu cyaba gifite icyo kibazo cya esanse na peteroli, hakorwa ibishoboka byose ngo barebe ko igitoro cyaboneka. Mu minsi yashize mwabonye inkuru yakozwe n'umunyamakuru w'umubirigi, aho yerekanaga imodoka nini ya Hiace yari itwaye abaturage b'abarundi. Hejuru y'iyo modoka hariho amajerekani, aho yari yabigereranyije n'igihugu kidafite esanse na nkeya, aho abaturage basigaye bafata amajerekani bakayashyira ku mutwe, abandi bakayuzuza mu mamodoka yabo bakajya gushaka esanse. Aho umuntu aparika imodoka agafata injerekani akajya gushaka esanse. Ibi rero byakomeje gutuma ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye bukomeza gusubira inyuma muri domene zose z'igihugu, aho bivuga ko kugeza kuri ubu nyine Evariste Ndayishimiye ngo amaramuko cyangwa se amakiriro yaba yarimo kuyashakira kuri Felix Tshisekedi, perezida w'igihugu cya Congo, kugira ngo arebe ko yamutabara. Ibi rero nibyo byatumye Evariste Ndayishimiye yinjira mu ntambara ya Congo ihanganyemo na AFC M23, kugira ngo arebe ko yabasha kubona amafaranga mu rwego rwo gukomeza kureba ko yateza imbere igihugu cyiwe.